Sindumeneka wasusa. Ibintu birakomeye. Tayari twazamutse yo. Turashize. Cyangwa satani sha, ntabwo ari gusa, ariko sha mu Ruhengeri. Mwiriwe niyo. Ntirirwane n'ibinini bya sida wa ngurube we. Nayo kirigure n'ingurube mu busambanyi ko gisambisire ko gisa nk'igwesha. Umva rata muhu. Aho ngura umurizo w'imbwa wagikaba. Watuza ukumva icyo nkuhagarikiye. Ese? Uhagarike ku nzira wahuriwe. Nanjye nkibwira ngo ni njye uzi ibitutsi njyenyine. Ashobora kuba azi abantu baba basinze ubugoro bwa senkisa si gusa. Ariko se ameze nkaho. Nanjye ubwanjye nanikubise hasi. Ko ye muhu. Bahindura imbwa umurizo wa nturo we. Gaturane n'ibimonyo wa mbesire we. Ariko nibyo ujya wanga. Utajya umenya kwiyubaha n'ukuntu urumva ukuntu wayagaye. Waziba cyangwa nkakumena nyababyeyi nako nyabasore. Nanjye nkabona ukuntu ari kirekire disi we. Nayo narabuze impamvu. Ni ukurya ibimonyo kweri. Uzabaze we nkuramo ibisa nkaho akaba ari byo ndya we. Gasambane n'ingurube mu mugina Nanjye ubwanjye nanikubise hasi. Amasaro aryoheye ari kuribwa nk'ingegera nkawe. Nkubwira niyo nkuru we urakagemageragera bakaguca izo ntoryi wanjye. Ariko bro zibaho nagusyamo ibiryo by'inkoko wa gikeri wangegeraho. Gasinda umunyu n'urusenda wasuriwe. Gasandarire mu kimoteri cy'amase wantu. Aravuze ngo sinda umeneke wasusa. Ibintu birakomeye. Tayari twazamutse yo disi wasigara. Wari ugiye he? Aho udashinzwe kumenya wanjye. Nta gahunda mfite njye nawe. Aho ugiye gutereta? Batereta amasazi wa mbeshu. Salama kweri. Bakora ibikoko byuzuye urusenda wasatura we. Gasambane n'isi hamwe. Ibintu birakomeye. Ikagusaba kuyisoma mu matama wasatura we. Ihura na satani. Iyi niyo yigendera pe. Waziba wa mbesire we. Ikoze sha guhera ku n'imegera. Nk'ubu ngubu ari nka kera. Aravuze ngo Kanwa mwigendera. Use nkawe koko. Urareba najya mu kanwa kawe ukabumba koko nkigendera nk'urutwe rungana nk'urwa rongoshashi koko. Tureke gutukana ahubwo wari ugiye hehe? Aho udashinzwe kumenya. Nyamara uhambwiye hari icyo nashakaga kukubwira. Inkuru mbi bakakubwira ko imodoka yawe yahimye mu igare. Nkawe se nakubwira ukamfasha iki? Ebye umbonaho masikini kweri? Cyane pe. Urareba nabura icyo nkubwira. Ufite n'agatwe gasongosoye nk'inkono za kera bitaga kaka. Kamanza nirege ko nkubwira uzi ko wamenyereye ugakabya. Sigaye wiganiriza wanareka. Genda ingurube nkamwe ndabamenyereye. Yewe utofera bimeze ute se? Salama salama, ni neza. Aho nabonye umuntu utukana shaho. Uzi ko natashye nagera mu rugo mama na papa kamwangunanukaho ibitutsi. Na tuzajye kumusengera. Akira gutukana si byo se? Ngo ni niyo nkuru karatukana. Niyo mpamvu katajya wajya ngo ntabwo kajya kiborosa, niyo mpamvu gafite ibitutsi binuka. Gusenga ari ku cyumweru. Bye bye, tane na covid.